Muhora mwashyutswe, mwebwe muhora muri tayari, mumeze mutya. Ariko twebwe igitsina gore ntabwo dupfa gushyuha. Umuntu ashyukwa ari uko wamuteguye. Rero abagore bakirwa gutegurwa mu buryo bwinshi. Ushobora kumuhamagara, yakumva ijwi ryawe agashyukwa. Ushobora kumwandikira message, ukamubwira uti: "Ndagukumbishije wanjye, ese wiriwe neza, wariye, wanyoye?" Usanga akenshi abantu baba batagikora utwo tuntu. Ni utuntu dutoya ariko dutegura umuntu kuba yaba umuntu nyamuntu, dutegura umuntu kuba yakwiyumvamo akagukunda kurusha uko yagukundaga. Ni ukuri mugerageze muhindukire, muhinduke, muhinduke. Mana sha, nimba hari umugabo uzi ko afite umugore we atajya arangiza, akamurongora, mubaze, mujye munababaza. Uramubaza uti: "Warangije?" Akubwira ati: "Yego." Ntabwo yakubeshya, ni umugore wawe, arakwisanzuraho. Ntabwo amurongora rimwe, kabiri, gatatu, kane, gatanu, maze ngo: "Chéri, warangije?" ngo akubeshye ngo: "Narangije, narangije." Ashobora kukubwira wenda uyu munsi narangije atarangije, ariko ejo.